reka nkusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane wowe udahwema kutwereka ko ubana twumunsi kumunsi awerereye hose waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza none reka tubonere kuguha ikaze muri nkuru ya none cyuti mukundwa rero nyemerera turebere hamwe izi breaking news natwe namakuru mashyashya arimo aratugeraho muri kano kanya ni inkuru yakomeje kugenda igaruka cyane mu karere ka Rubavu aho hagaragaye ikimodoka gitwaye inzoka bikaba ari ibintu rero byakomeje kugenda bigarukwaho n'abatari bake natwe rero tukaba tuje kugira ngo tugezeho update z'iyi nkuru yakomeje kugenda itera abantu benshi urujijo aho kino kimodoka bivugwa ko cyari gitwaye iyi nzoka abenshi baje kuyibona bakikaga ndetse abakanakwira imishwaro dore ko iki kiyoka cyari kiyoka kinini cyane kuko namwe mukomeje kugenda mubibona kuri screen izanyu ni ibintu rero byakomeje kugenda bigarukwaho mu kumbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye natwe tukatuje kugira ngo tugusasanurire ibyaya makuru yakomeje kugenda atera abantu benshi urujijo abantu bakimara kubona iyi modoka iri mu muhanda baje kwikanga cyane bitewe n'uburyo babonye itwaye inzoka dore ko inzoka bari bayishyizemo bayizingiramo ni ikimodoka kinini cyane bazingiramo inzoka iragenda yuzuramo ku buryo umutwe wayo waje gusigara ukabura aho kujya bikarangira nabo bawuzirikiye hejuru yaho shoferi aba yice nkuko namwe mukomeje kugenda mubibona ibintu rero byateye abantu benshi urujijo benshi bibaza aho iyi nzoka baba bayerekeje ariko uyu mushoferi nawe ntibyaje kuba byamugwa neza dore ko hari byaje kuba byamubaho nawe tukaba rero tujye kuza kubigarukaho muri iyi nkuru ya none muri wowe ushobora kuhise wibaza ibibazo byica wibaje uti se iki kiyoka cyari gitwawe muri iyi modoka cyaba cyari kijyanwe hehe ese ubundi cyaba cyari giturutse se ni iyi mpamvu baba baje kuba bagitwara mu modoka byose rero ukomeje kugenda wibaza ukaza kuza kubisobanukirwa muri iyi nkuru ya none icyo tugusaba ni ukudutega amatwi ukagera ku musozo w'iyi nkuru kugira ngo uze gusobanukirwa neza iby'aya makuru yakomeje kugenda agarukwaho cyane n'abatari bake benshi bikaba byakomeje kugenda bibatera urujijo mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye reka tukwisabire gukanda kuri sabone cyangwa se subscribe ntiwibagirwe no gukanda ku nzogera kugira ngo amakuru yacu nitujye tuyashyiraho notification ujye uzibona uri mu bambere amakuru yacu ujye uyakurikirana gatanu kuri gatanu nimugire cyane rero bamunze video yawe urabona hano handitse sabone cyangwa se subscribe mu ibara ry'umukara ubundi hakande ntiwibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo nitujye dushyiraho amakuru yacu ujye uyabona gatanu kuri gatanu notifikasiyo zigeze kugeraho uri mu bambere ujye udukurikirana gatanu kuri gatanu kurashiya cyangwa se paritaje aya makuru yasangiza inshuti n'abavandimwe ikindi ntiwibagirwe gukora like ujya hasi muri comment usiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenga kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugeza amakuru acukumburanwe ubuhanga amakuru acukumburanwe ubushobozi ndetse amakuru yizewe cyane nkuko twemeje kuzajya tukugezaho update z'amakuru yose bavuga mu gihugu cy'u Rwanda ndetse navuga hanze y'igihugu cy'u Rwanda ko ariyo mpamvu kano kanya rero tuje kugira ngo tugezeho update z'iyi nkuru yaje gutungura abantu benshi aho baje kubona iki kiyoka gitwawe mu modoka dore ko ari kiyoka kinini cyane benshi byabateye urujijo abafite imitima yoroshye bakaba bakwiye imishwaro bakirukanka dore ko iki kiyoka nawe urimo urakireba kuri screen yawe ari kiyoka giteye ubwoba cyane inkuru yakomeje kugenda yigarukaho cyane haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga ni inkuru yakomeje kugenda itrendinga cyane natwe rero tukaba tuje kugira ngo tukugezeho update z'iyi inkuru Mwaikazi
nkuko twari tubikomojeho ni inkuru yakomeje kugenda igaruko cyane n'abatari bakeya bamwe bagiye bayitangaho ibitekerezo bigiye bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Inkuru yakomeje kugenda itrendinga cyane mu karere ka Rubavu, hakaba hagaragaye imodoka aho imodoka yari itwaye ikiyoka kinini cyane, aho kino kiyoka bari bagipakiye muri iyi modoka. Ndetse nkuko namwe mukomeje kugenda mubibona kuri screen zanyu, kino kiyoka kikaba cyuzuye muri iyi modoka kubera ubunini bwacyo umutwe wacyo ukaba wabuza hujya, bikaba ngombwa ko umutwe wacyo bawuhambirira hejuru yaho shoferi aba yicaye. Nkuko namwe rero mukomeje kugenda mubibona kuri screen zanyu, ni ikiyoka giteye ubwoba cyane. Abantu benshi rero bakimara kubona iki kiyoka gitwawe muri iyi imodoka, abafite imitima ikomeye bakaba bahagaze bakihera ijisha, abandi nabo bafite imitima yoroshye bakaba bakwiye imishwaro bakirukanka bakajya kwihisha. Iki kimodoka rero ngo cyari gitwaye iyi nzoka, ngo kikaba cyari giturutse mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho ngo cyari kigeze ku mupaka uhuzwa ndetse n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, gishaka kugira ngo kinjire mu Rwanda gikomeze akigende kijye mu gihugu cya Uganda. Umushoferi wari utwaye iki kiyoka muri iyi modoka akaba yabonye ko bitari buze kumworohera kugira ngo abe yanyura mu gihugu cy'u Rwanda yikoreye iki kiyoka cyangwa se atwaye imodoka irimo kino kiyoka, bikaba rero byabaye ngombwa ko akata agahita asubira mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugira ngo abe yashakisha indi nzira imwinjiza mu gihugu cya Uganda. Abantu benshi batuye hano muri kano karere ka Rubavu baje kuba babona iki kiyoka gitwawe muri iyi modoka, bakaba bagize impungenge zikomeye cyane bibaza ahantu kino kiyoka cyaba cyari kivuye. Ariko amakuru yakomeje kugenda agarukwaho cyane, bikaba bivugwa ko kino kiyoka cyaje kuba cyakurwa muri parike imwe iri hano muri kino gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho ngo cyari kigiye kugurishwa mu gihugu cya Uganda. Andi makuru twaje kubasha kumenya, dore ko tukimara kumenya iby'iyi nkuru twaje kubikurikirana nano muri kino gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, tukaba twaje gukurikirana amakuru ndetse tukamenya ko uyu mushoferi wari utwaye iki kiyoka muri iyi modoka yaje gukata asubira inyuma, ariko byarangiye aje gufatirwa hano muri kino gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, dore ko ngo iki kiyoka bari bakibye ngo ni ba rushimusi bagifashe. Kwa kundi habaho abantu bagenda bahiga inyamaswa cyane cyane muri parike zigiye zitandukanye, noneho bikarangira bagiye bica inyamaswa zimwe bakazirya, ngo nibwo buryo rero baje kuba bafatamo iki kiyoka barakizirika, dore ko ngo babanje no kugira kugitera imiti kugira ngo kitabarya. Nibwo rero ngo bari bagiye kukigurisha mu gihugu cya Uganda, bikaba rero byarangiye bitabahiriye aho baje guhita bafatwa. Rero bikaba byari byakomeje kugenda bigarukwa ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Nguko ngayo rero amakuru yakomeje kugenda agaruka cyane, natwe tukaba twatuje kugira ngo tugeze update z'iyi nkuru. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe, reka twisabire ukanda sabone cyangwa subscribe niba wagiye ukanda ku nzogera kugira ngo amakuru yacu ujye uyabona gatanu kuri gatanu. Kurashira cyangwa se partage amakuru asange izo nshuti n'abavandimwe. Ikindi niba wagiye gukora ari kugira hasa muri comment usige igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane. Ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubine kugira ngo tubone uburyo dukosora tugizweza amakuru acukumburanwe ubuhanga, amakuru acukumburanwe ubushobozi ndetse amakuru uyizewe cyane. Wakoze kuba natwe rero, ciao ciao, bye bye, amakuru ntaka agaruka.